Nongeye kubasuhuza. Muri iyi video ngiye kubereka uburyo wadownloadinga filimi ku buntu. Rwose murabizi ko kubona ibiceri muri iyi minsi asigaye ari insazi, niyo mpamvu navuze ati uyu munsi reka mbereke uburyo, cyane cyane nk'aba DJ barangura filimi, ngiye kubereka uburyo wadownloadinga filimi ukaba wazireba ku buntu, ku buryo izo arizo zose kandi nshyashya. Nibyo ngiye kubereka muri iyi video. Rero tudatinze reka dutangire. Uraza hano ku rubuga usearchingiraho, wandikemo oshakurfilms.com. Numara kubyandikamo wemeze, murabona ko yaje ni Oshakur 7 Films. Wewe uraza ukandeho hanyuma winjiremo. Yes, urabona ko urubuga twarugezeho ubu ngubu rwose, urubuga rukora neza cyane. Filimi za Gaheza, iza Rocky, zose wazisangaho, iz'abana ba Sankara bose. Kandi urabona ko hariho filimi zose nshyashya zigezweho. Ubu rero nta kwigora, dore za Fatehu, Pride and Betrayed, Demon City ya Sankara, Billionaire ya Rocky, Viking, George ya Gaheza na Baby John ni nyinshi. Nta filimi rwose wajyaho ngo uyibure. Wewe rero reka nkwereke uburyo uzajya uhita uyidownloadinga mu gihe hari iyo washimye. Uzajya uza uyikandeho, nurangiza umanuke ubanze wenda urebe trailer yayo, urebe niba wayikunze. Numara kureba niba filimi yawe yayikunze, uzajya uza ukanda hano kuri download. Ni ibintu byoroshye rwose, urabona ko ubu ngubu ni nkaho nasoje kuyidownloadinga. Dore hano ngiye kuyidownloadinga, ifite mega 704. Ubu urabona ko yatangiye kujyaho neza cyane. Rero icyo nababwira, ino website irakora neza cyane kandi filimi kuzibona ni ubuntu, nta nubwo bisaba kuba wariyandikishije kuri iyo website. Wewe icyo bigusaba ni interineti yawe yonyine, nta kindi. Niyo mpamvu mba nabazaniye akantu nk'aka k'ubwenge kugira ngo nk'abakunzi banjye mukomeze mumere neza mu buryo bwo gusavinga amafaranga, ariko nanjye icyo nabasaba ni kimwe, ni subscribe kugira ngo dukomeze tubane mu zindi videwo nzagenda mbasohorera gake gake, zibereka ibyiza, ibintu byinshi twakungukiraho kuri interineti, ndetse n'ikindi kibazo cyose wagira wanyandikira muri comment nkaba nagufasha. Kuri ino videwo ndi kubereka, uza kugira ikibazo aze kunyandikira. Ubu dore hano ngiye gufata ino ndi filimi yitwa Demon City ya Sankara. Hano urabona ko rwose kuyifata ni ibintu byoroshye, urabona ko iyi ifite mega 999. Urabona yatangiye kujyaho neza cyane. Reka mbereke mutagira ngo ni ukubabeshya, reka ntegereze irangire hanyuma nze mbereke yamaze kugeraho, mwirebere ese ibyo wa muhungu yatwerekaga nibyo cyangwa aratubeshya. Wibuka gukora subscribe kuri Eme Tuto. Reka nze mbereke noneho videwo namaze kuyidownloadinga, murebe ese iragaragara cyangwa ni ukubeshya. Yes, reka dukomeze mbibereke rwose ntimugire ikibazo. Ya, nk'uko mubibona hano rwose nari ndimo kugerageza kuyifata. Reka nze mbereke noneho nasoje kuyidownloadinga. Wowe icyo usabwa ni ukuza ugahitamo filimi rwose wumva ushaka, harimo urabona n'amaseason agiye ariho, amaseason nayo agiye ariho rwose, ibintu ni uburyohe kabisa. Ikibazo kizajya kikubana mega, ariko rwose icyo kuba urubuga rukora rurakora neza, ahubwo niba uri umuDJ ukaba ukirangura filimi rwose menya ko wasigajwe inyuma n'amateka, ariko ni muri aka kanya nafashe akanya kugira ngo nze nawe kukuryoshya. Yes, murabona rero videwo yanjye yamaze kujyaho, urabona ko igiye kurangira. Reka nze mbereke n'ibigaragara koko. Yes, urabona ko yamaze kugeraho. Rero ubu ngubu ngiye kuyifungura, urabona nkanze kuri open folder, ngiye kuyireba. Reka nyifungurire muri VLC kugira ngo mutaza kugira ngo ni bwa butekamutwe bw'i Kigali. Njyewe nzaba mbaha video ifite na proof. Dore ngiyi, murayibona rwose, Demon City yamaze kujyaho, ubu ndimo kuyiplayinga kandi urabona ko igaragara neza cyane. Murayibona rwose, ni filimi nshyashya kandi urabona ko igaragara neza. Rero icyo nabasaba ni iki: subscribe yanyu ni ingenzi rwose, mumfashe tuzamure iyi channel kugira ngo nkomeze mbereke ibyiza byinshi muzagenda mwungukira kuri iyi channel. Nicyo nabasabaga. Mukomeze kugira umunsi mwiza. Ciao ciao. Emegad, subscribe.